ni isoko riganwa n'abatari bake buri munsi abagura n'abagurisha bose abanza guca ku muryango munini w'iri soko bagakaraba intoki ku bwinjiro bubiri muri bune hateretse indobo nke inini n'intoya zirimo amazi n'isabune ku ruhande izindi zifashishwa n'abagane mu isoko bakaraba intoki ubu buryo bwo gukaraba abaturage bavuga ko budakwiriye isoko nk'iri ugeranyije n'umubare w'abarigana ngo barabatinza cyane kubera gutegerezanya ndetse ngo hari n'ubwo izo ndobo zibazashizemo amazi abantu bakinjira mu isoko badakarabye ibi byose abaturage barema iryo soko basanga bitabaho haramutse hari urukarabiro rufite amazi n'isabune byizana nta ukozeho ntago byihutisha kubera ko umuntu umwaraza agatega intoki agakaraba nyine abandi bakarindira yuko umwarangiza gutyo nyine n'umusitari murabiruze ntara turi kwipimisha ibikora birakunda bo bona abantu bayitindaho bamuka bushora kubona bagenda bamwe batanakarabye kubera kuyitindaho ubu bo ntakenewe iriya tegukarabe utegukaraba umwe avaho ndajyaho ndatega karaba avaho ajyaho ubona ari byo byihuta aho ugenda ubona ziri hari usanga amazi yashizemo bakayihengeka niko bijya bigenda ndimwe na rimwe benshi ntibakaraba babonye umuronko ari mwinshi harye bamwe bagenda impamvu ubona arizo zikenewe nuko arizo zigira vuba ukurikije n'ukuntu ubona irekura amazi vuba ukaraba ugenda ndajyaho bakarabira n'abantu benshi kandi bihuta uretse no ku isoko ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi butangaza ko haba mu maduka n'ahandi hahurira abantu benshi hagomba kuba urwo rukarabiro meya Kayumbe Frema avuga ko hari ibiganiro biri kuba hagati y'abikorera n'akarere ku buryo ngo mu minsi ya vuba hazaba hamaze kubakwa aho gukarabira hafite amazi n'isabune byizana aho bikenewe hose hari amangazini atandukanye usanga buri wese imbere y'inzu yarashyizeho indobo ifite robine n'isabune cyangwa se ugasanga yashyizeho kandagira ukarabe birumvikana tugomba kubinoza kurushaho dufatanyije na ba nyiramaduka ndetse n'amasoko ubu twagiranye ibiganiro twemerewe ko bagomba gushyiraho uburyo bwo gukaraba bwabo ndi mwitaga ngo nte gukarabe tukaba twizera ko mu gihe kitarambiranye bizakorwa turimo turi mu bufatanye kuko buriya hariya nubwo twita ko ari isoko inyubako y'isoko ikaba icunzwe n'abantu ku giti cyabo ariko kubera ko hahurira abanyarwanda birumvikana ko nka leta cyangwa se ubuyobozi ntabwo dushobora kubirebera niyo mpamvu tugomba no gufatanya nabo kugira ngo tubyihutishe kuko turimo turabiganira ntabwo bizatinda iri soko mu gitondo cyo kuri wa kabiri inzego z'ubuzima zaramutse ziriteramo umuti wica virusi ya corona mu bice byaryo byose abaricururizamo basaga 500 nabo babanje gupimwa coronavirusi bagahabwa agapapuro gato kagaragaza ko umucuruzi yapimwe kugira ngo hatagira uwinjiramo adapimwe mu masaha ashyira saa sita nibwo ryafunguwe imirimo irakomeza nk'uko bisanzwe akarere ka Rusizi ni kamwe mu twibasiwe n'icyorezo cya COVID-19 muri iyi minsi aho kuva mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu kugeza ubu ingendo ziva cyangwa zigana muri aka karere zitemewe imirenge 5 muri 18 ikagize nayo yigeze gushyirwa muri gahunda ya guma mu rugo inzego zibishinzwe zitangaza ko muri aka karere ubu hari abantu basaga 70 barwaye COVID-19 bakiri kuvurwa Afrodis Muhire, Televiziyo Rwanda, i Rusizi.